Ntugatinye gukoza Satani soni. Ntugacogorere imbere y'utarakebwe. Zamubwire ngo iyo twiringiye ifite imbaraga z'ibiruta ibyiyita ibinyembaraga. Nubwo itadukiza yahaye ingumba kubyara turabibona. Nubwo itadukiza yigeze iturengera. Iyo dusinziye niyo idukangura. Iyi Imana twicaye imbere ishobora kutabana nawe mu kigeragezo ikaja guhagarara aho kiri mu kwikije. Ishobora kutabana na mu kigeragezo ikaja guhagarara aho cyari mu kwikije. Iherutse guhagarara nanjye nzabibabwira ikindi Aradashira data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse. Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa. Duhe imbaraga dutumbagire Yesu ashimwe. Aleluya. Dukomeje gushimira Imana yarinze mwebwe mwese muri mu iteraniro. Nshimiye Imana cyane yandinze. Uyu munsi wari umunsi mubi cyane, imvura yaguye, ariko turashimira Imana yabanye natwe. Dushimiye mushumba Imana yakoresheje akadutumira. Imana imuhe umugisha, ikaze uba waduhaye, natwe turari kwifurije mu bwami bwo mu ijuru. Nitwa Nyirapasika Vestine, ndi umubyeyi, nanjye mbarizwa muri ADPR, ariko icyo si cyo nirata, igikuru ni uko Yesu yanyemeye. Hanyuma twihute twongere ijambo rito ku ijambo Imana imaze kutuganiriza inyuze mu mukozi wayo, kandi Imana imuhe umugisha. Reka dusome ijambo turasanga mu gitabo cy'imigani ibice 11, turasoma umurongo w'8. Dusome ijambo ry'Imana turasanga mu gitabo cy'imigani ibice 11 umurongo w'8. Dusome mu izina rya Yesu. Hari ijambo rivuze ngo umukiranutsi akizwa amakuba, umunyabyaha agasubira mu kigwi cye. Dusubiremo. Haravuze ngo umukiranutsi akizwa amakuba, umunyabyaha agasubira mu kigwi cye. Tunejejwe n'Imana. Imana ntabwo irarikira abantu bayo ubusa. Imana ni umutetsi mwiza, uzi guteka ibyo kurya bikwiranye n'inzara abantu bari bafite. Gusa muranyumvise? Reka nongere nsubiremo. Ndavuze ngo turashimira Imana. Imana yacu ni umutetsi mwiza. Iyi Imana izi guteka ibikwiranye n'inzara dufite. Muyigirire guca. Tugiye kuganira ku iri jambo rivuga ngo umukiranutsi. Umukiranutsi. Reka mbisubiremo. Tugiye kuganira ku iri jambo rivuga ngo umukiranutsi. Nashaka abari mugufi, nashaka abari muremure, n'abikibongi cyangwa se muto muto, kuba kiranuka. Imana iravuze ngo azakizwa makuba, kandi si ibyo byonyine. Umunyabyaha akwiye gusubira mu kigwi cye. Uyu mukiranutsi nashaka abatuye mu cyaro. Ahatuye si ikibazo,
igikuru nuko bakiranuka oya kamisubireho uyu mukiranutsi nashaka batazi gutebeza neza uyu mukiranutsi nashaka batuye mu cyaro kure ariko kuba kiranuka umva azakizwa amakuba kuba akira bese umubare w'ibanga password ni ugukiranuka ubwe ngo imana ibidushoboze iki gitabo abahanga bavuga ko cyanditswe n'umugabo witwa Salomo Salomo avuka ku mugabo witwa Dawidi kandi abahanga bavuga ko Dawidi yamubyaye mu buryo butemewe n'amategeko ariko turashimira Imana itaturebera muri kavukire uziko mutanyumvise de nari mvuze ngo turashimira Imana itaturebera muri kavukire buryo icuza bacu kiraruta huvuka aho wavukiye ntibikureba igikuru nica Imana izagukoresha byagenze uti umunsi umwe Dawidi ngo yohereje ingabo ku rugamba arangije yisigarira mu rugo umva uko Bibiliya ivuze bigiye ari gutembera narasomye ngo yari ari kugendagenda hejuru ubanza ari etaje noneho sinzi ukuntu ngo yarungurutse abona umugore uri kwiyuhagira Dawidi afatwa n'irari aragiye ageze mu rugo abaza abagaragu ati umugore mbonye ufite imisatsi imeze guca na guca afite agapoka meza uko amugereranije baravuga bati uwo mugore uvuze uko umutubwiye uko ubonye ateye ni Batisheba umugore wa Uriya Dawidi ati Uriya wa wundi uri ku rugamba abandi bati nuwo mugende mumunzanire barage baramumuzaniye Bibiliya avuga ngo nuko bararyamana Dawidi yibwira ko birangiriye aho naho ntabwo birangiye igihe gito umugore araza ati burya ntabwo byarangiriye aho ndatwite kandi uziko mubohereje ku rugamba umugabo wanjye nawe arimo Dawidi ati ibyo byikujana kure mfite uko ndabirangiza Moroko umuntu asibanganya ibimenyetso byica ariko amaherezo akazafatwa uziko aba bantu batanyumvise nari mvuze ngo umuntu asibanganya ibimenyetso byica ariko amaherezo akazagira gute hari abantu bazi gufata ikinyoma rero bakagishakira ibimenyetso umugore wa mukapotifari abahanga bavuga ko uyu mugore yitwaga Zoreka ngo yabonye Yosefu amucitse ari yaranja ngo ashaka kumukuraho umwitero aho umukwe yaravuga ati ndagufatishije mbese afata ikinyoma agishakira ibimenyetso ariko turashimira iyi twicaye imbere izi gushirukura hagaragara kuko ni nayo kuri uyu mugore ngo ararira ngo yitwaga Zoreka abahanga bavuga ko ngo uyu mugore yari mwiza kandi nawe yari yiziho ko ari mwiza ngo yari afite uburanga rero buriya abahanga bavuga ko ngo yari afite abaja benshi we mu rugo abaja noneho ngo hari abagore bari bashinzwe kumuhatira ibirayi n'ibijumba noneho kubera ko nawe yiziho ubwiza agatambuka ni fiyeri abagore bari guhata aho kureba ikirayi bari guhata bakamurangarira ngo bakaba bikebye intoki kuko yari yiziho ubwiza rero ngo ashaka kugusha Yosefu yibagirwa ko Yosefu iyamuhamagaye ihagarara ku mukiranutsi ikamukiza amakuba
Yosefati wambonye Yosefati mbona iyampamagaye ubwiza mfite ntabwo uri kubureba Yosefati ifite ubwiza nivuga bikaba yategeka bigakome ugati nuko yakabandi bari kwike binoki Yosefati nabataravuganye nayo ngo afate iby'Imana yamukoreye bene se bamaze kumuta mu rwobo ahagaciri hene yapfuye wakarokoka ngwiyo neza yima ayigeretse kuri zoreka asanga zoreka nta bwiza gira ubwiza bufitwa n'ikura umuntu mu bupfubyi igakura umuntu mu bupfakazi ngo abona niyo nziza cyane kuruta zoreka dore impamvu abantu bahora bagwa buri munsi bareba ku by'Imana itari yakora iyo ureba Imana mu byo yakoze uhita uvuga ngo nibyo itari yakora izabikora iyo ureba Imana mu byo itari yakora uhora ureba bagusize uyu imvura yaguye na vewe uti yanyuraho ntarikose imana imburire na gikumi nibagigwa ko n'aya maguru hari abatayafite bicaye mu kagare iyo uri kurebera imana mu byo yakoze ureba ibyo wasize kuba ati na hahandi sinari kuhava ni ukubera imana Yesu ashimwe ngo afate iby'Imana yamukoreye yibuka ukuntu bene se bicajwe no kurya iyo usomye mu gitabo cy'itangiriro niho ubyumva neza ngo bene se bamwitegeye kure bavuga bati nguriya karosi kandi papa wamudukizaga ntawuhari bibagirwa ko nubwo se yasigaye mu rugo ariko Yosefu ari kugendana n'iyavuganye nawe ngo bicajwe no kurya niko Bibiliya ivuga bamwitegeye kure akiri kure aho ati nguriya karosi papa wamudukizaga ntawe Yuda ati nshingi ukuntu cyajaga kiraturega papa akaba yarabikunze akakidodera n'ikanzu ibiryo byacu sindabirya ntaracica ndabanza kucica ubundi ibiryo ndabirya nyuma ngo bemeze inama ko bagiye kumanza bamwica ibiryo bakabirya nyuma agiye kubagera iruhande Rubeni ashyira agatoki hejuru ati ako gatoki nakiki bene ati mwareka mukanyumva Yuda turamenye ntubugiye kudukiza Yosefu kuko uhangaye ukamudukiza wapfa mu cimbo ci Rubeni ati nyine nje sinshaka kumubakiza ariko ndi kubabwira ko nshonje nanjye igitekerezo cyanjye ni mu cyumve ndashonje sinategereza igihe muramwicira ngo arihonge kumwica simbi babujije mumufate mube muramwica nanje ndaba ndi kurya noneho ibiryo ndabirangiza namwe mumaze kumwica Yuda ati data we ubu sinitumwica ibiryo ukabimara turi kuziki Rubeni atumva rureka tubihindureho gake mureke tubanze turye bicazwa no kurya uzi ko bicazwa no kurya tugatabarwa uzi ko aho ugeze ari uko Imana ateje abanzi kuba bicaye bakagira ibyo bahugiramo nayo ikakugeza aho yashatse kukugeza burya nta munyamumaro upfa mbere yo gupfa muyikomera amashyi yo kabya ariko rata arashatse gutabara umuntu ntago ibura inzira sinzi iminota bampaye rero umushumba yavuze ngo nimbwirize ariko ndacungana n'igihe amahirwe mfite nuko murari kesha muracafashwa haleluya haleluya Yosefu abwira muka Potifari
arambwira ati yandengeye nikurusha agaciro wowe imbere yanjye ntacu uvuze ifite agaciro ni yandokoye ikankiza amaboko y'abagome c'était très nice narindi kubabwira ko hari abantu bafata ikinyoma bakagishakira n'ibimenyetso hanyuma rero ariko nibi ni ngombwa ngo mbivuge ngiye mbonye ha hari inyubako y'ibitagangurigwa ngiye kubona mbona marayika araje afashe ya nyubako ayinyuzamo inkota ibitagangurigwa birasenyuka nongeye kubona mbona hari ibyari byari bigeze kuri bitatu ngiye kubona mbona nabyo byari birimo inyoni ariko izo nyoni nabonaga zidafite amababa mu bigaragara zari inyoni z'ibyara ngiye kubona mbona rero marayika n'ubundi atunzeho ya nkota ibyari mbona birahiye birashize na bya byana byari birimo biba birashize numva ijwi rimbwiye ngo bambwire ngo ku bwanje nzabyikorera ntacyatuma izina ryanjye Dawidi abwira Batisheba ati humura njyewe nzabyirangiriza ntibigutere ubwoba Dawidi ngo atuma ku mugaba w'ingabo witwaga Yowabu arambwira ati nyoherereza Uriya ndi kumushaka Yowabu ashyira mu bikorwa iby'umwami avuze yohereza Uriya Uriya ngo agere kwa Dawidi Dawidi atari ubuntu unaniwe Uriya ati ntago nananirwa kunanirwa kuko turara ku gasozi Dawidi atumva rero genda uje kuryama mu rugo ngo ashaka n'ibyo kurya ngo amushakire ibyo kurya byiza ashaka imiceri na za kawunga n'ibiki atabagaragu nibaguherekeze ugenda uje mu rugo uje kuruhuka tuzavugana ejo nubwo amutekeshereje ibyo kurya nubwo atanze kawunga n'imiceri n'ibiki Uriya ngo ntiyajiwe ntiyemera kuja kuryama iwe ahubwo ngo aragenda yiryamira abwira abikoreye imiceri ati nimugende nimugende bati ko tubwiye ngo tujane Dawidi ati mugende nje ndabasanga Uriya ati mugende ndabasangayo ngo yirarira hamwe n'abagaragu inkuru igera kuri Dawidi babwira Dawidi bati na ya miceri yose ntabwo yakanze Uriya ahubwo yirariye hamwe n'abagaragu Dawidi ngo ahamagara Uriya ahubwo ati niko ibyo bambwiye ni ukuri Uriya ati biki barambwiye ngo ntabwo wagiye iwawe Uriya ati ntabwo nari kubona ukongi iwanje Uriya yavuze akantu karyoshe nkunda aramubwira ngo ingabo z'abisiraheli ziri ku gasozi n'isanduku y'Uwiteka nayo iri hehe ntabwo nari kubona ukuntu ujya kwinezeza iwanjye mu rugo umva Dawidi ngo akora irindi kosa afata inzoga aramusindisha kandi cyari kizira mu Bisirayeli nubwo amusindishije Uriya asindanye ubwenge nubwo amusindishije Uriya ntabwo kambo kimutegetse nibyo koko arasinze ariko ngo asinda nari kugenda aja kwamwe n'abagaragu inkuru iragenda igera kuri Dawidi nubwo ntabwo yigeze agenda anari kumwe n'abagaragu Dawidi ngo aramuhamagara Dawidi akora irindi kosa rikomeye arangije afata ukuboko kwe arandika ukuboko kwe arandika yandikira umugaba w'ingabo ahubwira ngo Uriya kigeraho ngaho umushore imbere ubundi muhane mumureke umushore imbere mumureke ubundi bamwice Uriya urupapuro ararujyana ngo ageze ku mugaba w'ingabo ararumuhereza neza uko barumuhaye umugaba w'ingabo asomye ashyira mu bikorwa ibyo bamubwiye niko byagenze Uriya ngo bamushore imbere baramuhana arapfa icyakora nasomye Bibiliya irambwira ngo uwo munsi hapfa ingabo nyinshi z'Abisirayeli kubera iki mukiranutsi witwa Uriya wapfuye
hanyuma Yowabu afata intumwa arayibwira ngo genda ubwire Dawidi byabaye byose tubimuhishe. Icyakora nubona arakaye umubwire ngo na Uriya nawe yapfuye. Ni nkaho yari agiye kumubwira ati umubwire ngo ntarakare ko ibyabaye niwe wabigizemo uruhare. Intumwa yaraje igeze kwa Dawidi ngo imutekerereze ibyabaye. Dawidi atangiye kurakara numwiti kandi umva uko byagenda. Yowabu yambwiye ngo na Uriya nawe yapfuye. Dawidi yarahagurutse ubwo arahanura aravuga ngo umbwire Yowabu ngo nahumure. Inkota yica umuntu irindiriye undi. Arahanuye umva uko byagenze. Nubwo Uriya apfuye, nubwo Dawidi azi ko birangiye, ariko Imana irebera abakiranutsi. Ndashimira Imana ireberera umukiranutsi. Imana yo ngo ntiyaceceka, kandi Imana iracyafite abantu. Nubwo ba Dawidi bari gukora ibya birengagije ineza y'Imana, Imana iracyafite ba Natani, Imana iracyafite aberekwa, iracyafite ababwiriza kandi birinda ibya Imana yo kabyara ngo ibyereka Natani mu nzozi. Iramubwira ngo kandi Natani we kuba nkigufite uri amaguru yanjye. Ngira kwa Dawidi icyakora nugerayo. Mureke mbabwira akantu gakomeye. Uzi ko Imana izi igihe tutarakigeramo. Reka nongere ngasubiremo. Witerwa ubwoba n'ibihurimo, ibi bihu utarabikandagiramo. Nyiribihe yari azi ko tuzabikandagiramo. Oya ngo yango nawe ngo urabibona ngo ibintu byarahindutse. Ntacyahindutse kiriho. Ibi twabikandagiyemo Imana isi ko tuzabikandagiramo. Hanyuma Imana iramubwira ngo genda umubwire, maze ntumubwire ko weretswe utaja no muri gereza, ahubwo uramucira umugani. Ndashimira Imana izi ko turi mu gihe kigoye. Ni ukuri kw'Imana. Ariko Mana we kigenda gushimiye twagikandagiye muzi ko tuzagikandagiramo. Muvuge ngo nibyo. Natani araza yambaye udukweto twitwa kuko umwami Imana izantabara. Yakubise mwagagofero kavuga ngo iza uzakira umumari guhozaho ijisho. Haraza ati Dawidi muraho. Dawidi ati muraho neza. Haraganiye Natani ati reka ngucire umugani. Dawidi ati kagira inkuru. Natani ati mu gihugu kimwe mu mudugudu harimo abagabo babiri, umukire ndetse n'umukene. Ariko umukire akagira intama nyinshi, umukene akagira agatama kamwe. Bukeye umukire agira abashitsi, aho gufata mu ntama ze afata agatama kamwe k'umukene arakica akazimanira abashitsi. Dawidi ati kwa jena na Yesu ndashwanyaguza ndamenagura ndanetarariza ndaritagura ndavuma ndavumiriza. Muri iki gihe hari abantu bakimeze gucu. Ndahambiriza ndashwanyaguza ndaritagura. Uwo muntu aracabaho. Natani atawa naraharida. Dawidi atuwabaye ariho none akagira ingorane akaba ari mu gihugu cyanjye akwiye kwicwa. Natani ata aha kandi akabanza kariho uwo mukene agatama ke agakubye inshuro zingahe enye. Natani ati sasu wa santi vure madonko ndibaza amena. Humura igihe cyo gukora ku Uwiteka kirageze. Imana izi kwishakira inzira. Imana ifite ubundi buryo. Ubwo yakoresheje uri kubyara izakoresha ubundi abana bige. Ubwo yakoresheje washatse izakoresha ubundi izaguha inzu bazi kutazaye. Ifite ubundi buryo. Ni Imana izi kwishakira inzira. Ntabwo itegereza abayishakira inzira. Natani ati vurema
ababonye umwanya wo guhanura abatuwe mukire ni wowe wagize ngo yongeye gutokesha nuko ntari impari ariko ameze nk'uwakubiswe n'inkuba yaciye bugufi amagambo ashyira ivuga atangira kurira Natani ati Imana iricujije muroko uzirinde icyatuma Imana yicuza uzirinde icyatuma Imana yicuza aka gasura ni ukuberayo iyo haba kubw'abantu ukosa ntabwo aba ari kosa nuko ariyo yabigezemo uruhare muyizamurira amaboko twatunguye abantu twatunguye iminsi ukusa siko wakagombye gusa uko wicaye siko uba wicaye twatunguye iminsi uzirinde icyatuma Imana yicuza ubu bwongo iyikoraho gato twari gutoragura amashashi ikanda buto gato nawe uba wicara mu igare umuririmbyi aherutse kuririmba ngo akagasura dufite ni Yesu ibyishimo dufite ni Yesu ntabwo ari umuntu wabigizemo uruhare usubije amaso inyuma wasanga mu muryango hari abapfuye ibirenge bimeze guca hari abapfuye batazi kwambara na kamambiri ariko wowe no mu mibyizo uba washizemo co mugire guca ariko ejo bundi niho nababwiye ngo natwe ubwacu turi ibihamya natwe ubwacu turi ibihamya dufite icyatuma dukorera Imana ntawe uduhasa ushubije amaso inyuma wayikorera ntawe uguhasa uti cyagiye burya amaguru aba yaravuyeho iritambika amaguru abaho cyagiye burya amaboko byari birangi iritambika amaboko abaho burya mba naragiye muri gereza no muri gereza iritambika ifunga inzugi uzirinde icyatuma Imana yicuza Natani ngo aramuhanurira dufite umwanya muto amubwira ibintu bikomeye amubwira ko Imana imuhagurukirije ibyago amubwira ko inkota itazava iwe mu rugo amubwira ibintu bikaze amubwira ko we yabikoreye mu ibanga ariko ko abagore be bizabera ku musozi amuhanurira ibintu bikomeye aramubwira ngo kandi kugira ngo umenye ko Imana yababaye n'umwana wabyaranye na Batisheba ntabwo azabaho Natani amaze kugenda umwana wa Dawidi na Batisheba ngo bararwaye Dawidi yanafashe n'ibihe by'iminsi irindwi hari abantu basenga amasengesho batazahemberwa ahubwo ratwe turi gusenga iyo tuzahemberwa mugire guca hari akantu navuze kuri YouTube hari igihe nigeze kujya gusenga nifitiye ibibazo mpaguruka njenyine ndavuga ngo nta n'umuntu turajana ngo ngere ku musozi nifitiye ibihe byiza ndi gusenga ndi kubwira Imana nishaka kungirira neza ngiye kumva numva umuntu ari gusenga ngo Mana umwice Mana umwice none nakebaguza nubwo tuba turi gusenga tuba tunafite ubwoba yaravuze ngo umwice mba ndakangutse ndi ndebye mbona nta muntu uri hakurya ntawe uri hakuno ninje ari kuvuga ngo inyice nakoze iki none si irampora iki none gusenga birananira arakomeza ngo umwice ndahumura arakomeza ngo umwice ndavuga nti ariko reka musange mubaze icyo Imana iranyicira ndagenda nsanga ari mu mwuka reka data ari kuvuga n'indimi mba mukozo nti niko iranyica nakoze iki ati ntabwo ari wowe n'osi nindi ati nawe ari wowe iri sengesho warisenga ntibyagenze gute ati dufite dirijante wacu banza hano mwe mutagiraga abadirije iyo narepeteye imbere anshira inyuma rumva ikimubabaje
iyo na repete kuri mikorofone ku cyumweru arayinyima akayihabe Beatrice ndi gusenga imana ngo imwice tubwo ibyo nibyo uri kwifuza ngo ibyo nibyo uri kwifuriza dirijante ngo apfe kubera mikorofone atagahuka ari kuwundi karahandurika icyo suri kubona cyoroshe akivuga ngo mbese icyo kiroroshe sinzi ukuntu imana antijiyere kwa gatoya ngiye kubona mbona afite inda y'amezi abiri imana irambwira ngo mumbwirire ngo yabanza kwihana uwo muruho w'icaha agendana ko natihana ari nawe uzamwica ndamubwira numva ko imana ivuze ati ndi imana irambwiye ngo uratwite ati suri muganga nti oya ni yeri binyeretse ati ntago uri muganga nti oya nti ndi umuhanuzi nti imana irambwiye ngo nutihana iyo nda niyo izakwica ikimbabaje yakiranye n'imana turi ku musozi yanga kwihana uyu munsi ntabwo akiriho kandi yari yazamutse ngo agiye gusengera nde dirijante ngo imana amasengesho nk'ayo dufite akanya gato Dawidi nawe ngo yiyirije ubusa iminsi irindwi noneho ngo yanga kujya bateka n'inkoko bati Dawidi ntabwo arajya ati ndi mu masengesho umunsi wa karindwi ngo abona abantu bari kongorera ati niko ko muri kongorera ngo bari babimuhishe baravuga ati ntitubivuga noneho arapfa yanze kujya umwana akiri muzima nitumubwira ko umwana apfuye ubu ntarahuhuka ngo banga kubimubwira ariko arabimenya umuhanuzi wa mbere ni umutima burya umuntu atari yavuga ngo wi ntabwo uyobewe ibyo wakoze Dawidi ati mwimpisha nabimenye bati ubwo wabimenye ni amahoro umwana yamaze gupfa Dawidi ngo akomeza kuba hano na Batisheba barangije babyara uyu mwana witwa Salomo Salomo avutse Imana ntiyareba aho Salomo avutse ahubwo iha agaciro kizamukoresha niba mutananiwe mwongere mukomere Imana yacu amashyi Imana ikunda Salomo kuruta abandi bana ba Dawidi yewe imuvugaho n'amagambo akomeye ivuga ko nari wuzasimbura sekungu ivuga ko nari wuzubaka n'inzu y'uwite ariko kubera amagambo imana imuvuzeho kubera ibyiza imana imuvuzeho ngo bene se ntibyabanezeza uwitwa Gadoniya ngo ababazwa n'uko ibyo yari yiteze bitabaye kuko ngo Adoniya yari azi ko ari wuzasimbura se ku ngoma atungurwa n'uko Salomo ari wuzasimbura ngo ategura kudeta mwibanga bibiliya ivuga ngo afata abagabo 50 abagendera ku magare n'abagendera ku mafarashi arabwira ati ndashaka ko dukora umuti ndashaka ko murya inyama mugahaga ngo afata ingani namara byica arangije ngo arabagabura arababwira ngo ndashaka ko dukora umuti ubundi mukangenda imbere n'inyuma muri kwa ngo haragasingizwa umwami Adoni turebe ko twaburizamo umugambi Imana ifite kuri Salomo ariko ndashimira Imana iherekeza ijambo ikaririndana n'uwo yari umuriro umuriro urazima ijambo rigakomeza muyikomera mashini bamutanani ingani ntama ngo barica bararya cyane ngo kwadoniya ngo yarazi ko ari wuzaba umwami ngo yari umusore mwiza w'uburanga abahanga bwa ngo ko yakurikiranaga n'uwitwaga Abusalomo yari yizi ko ari wuzayobora ariko rati imana ntireba nk'abantu imana ireba Salomo wavutse ntiyitaho yavuki iha agaciro kizamukoresha hanyuma ngo abagabo baramwemera bamubwira ati turakugenda imbere turi kuvuga ngo haragasingizwa umwami Adoni ariko ngo igihe bari kumwamamaza murokorewe burya ntawiyamamaza ngo agere ku nsinzi ahubwo wamamajwe n'Imana arengaho abantu bari kuzamugeza ndakwifuriza kwamamazwa n'Imana nta kizakwitambika izakugeza ku mugambi wayo hanyuma rero ngo igihe bari kumwamamaza umuhanuzi Natani aba yanabimenye
ko ndashimira Imana igifite abahanuzi. Natani ngo arirukanka abwira abatishe bati bya bindi Imana yavuze Satani yabirwanyije barukore kuba twaravuganye n'Imana ntibikwiyeho ko twagerageza icyiza cyo kuvugana n'Imana twe no ku munsi mubi tuzakomera muvuge ngo amena muvuge ngo amena Satani arwanya iby'Imana yakuvuzeho ariko burya Satani nta mbaraga afite zo gukuraho icyo Imana yavuze kurwana arabishoboye ariko burya ntabwo ari umuneshi Imana ishimwe hanyuma Natani arirukabwira batishe bati bya bindi Imana yavuze Satani yabirwanye batishe bati none bigende bite Natani atumva kuba Adoniya yiyamamaje ntibikweho icyo Imana yavuze ahubwo turacyafite amahirwe Dawidi aracyahumeka ihute kwa Dawidi umubaze nanjye kumuhanuzi ndaza inyuma yawe batishe bagenda ari kurimba ati kera bakwiringiraga arahindura ati Mana ibyo wavuze ubikurikirana ibihe nibi arirukanka wagere kwa Dawidi ngo yikubita hasaramura Dawidi atuwo ninde dore ko yari yaratangiye no guhuma ariko nubwo Dawidi yahumye yavuze kuri Salomo ntabwo ihuma ndashimira Imana idahuma Dawidi atuwo ninde bati batishe kuri batishe bati mbwiza ukuri hajya ninde uzagusimbura ku ngoma Dawidi ngo igihe akimusubiza Natani nawe barinje Dawidi atuwo ninde sikani bati ni Nata wowe kuri Natani atabisiraheli bose baguteza amaso tubwiza ukuri dukure murunga bago Dawidi ati ni ukuri navuze ko umuhungu wanjye Salomo ariwe kamvuga ikintu gikomeye buriya umuntu wese ufite indahiro y'Imana nushaka utuze urugamba uri kurwana indahiro izarwana weho wicecekere niba hari ikintu Imana ihagararaho indahiro iyo yirahiriye iyo yagize iki kabone nubwo wahura n'ibikorwanye he weho rituriza indahiro ikagenda ikarwana paka Imana ishoje icyo yavuze nicyo cyatumye Imana yirahiraga ngo nukuri kuri Aburahamu buriya Imana yirahiri bitandukanye no kuvuga ngo nguhaye ibi ariko ugomba kwitwara gute ruvuga ngo ibiguhaye ibi ariko birimo kondisi ariko yivuze ngo ndirahiriye reka mvuga aka kantu gakomeye iyo uriho indahiro y'Imana nubwo waje muri kabari indahiro iragenda ikagukura muri kabari ikagukuramo ikakugarura mu nzu y'Imana Muranyumvise indahiro yo uwo yinjiranye muri kabari Imana iragenda igakurikirana ya ndahiro ikagukurura ikakuzana mu nzu y'Imana hanyuma Dawidi aravuga ngo ni ukuri navuze ko Salomo ari we nzaraga ubwami nikimenyimenye munshakira umutambyi ubundi muzane ihembe ubundi muzane inyumu cyangwa sifarashi yanjye nicara mugende muje igihoni muje kunyimikira Salomo ngihumeka none hangeze ahantu hakomeye burya intambara urusaku kirukuraho icyo Imana yavuze ahubwo urusaku ni ifirimbi yibutse Imana gutabara abera humura kwiyamamaza kwa Adoni ntibikuraho icyo Imana yavuze kuri Salomo ako kanya ngo bafata Salomo bamujyana ahantu bita igihoni ngo bahageze bazamura ihembe bakimwimikisha amavuta Bibiliya ivuga ngo ni uko isi irasaduka abari kumwe na Adoni baturwa urusaku n'urwiki igihe bagikekeranya babona umuntu araje ati izo nyama nimuzicire umwami yagize gute yabonetse kandi inyama bakigize gute bakizirya asite prainen ndashimira Imana itabura hinyura ngo isohoze icyo yavuze bamaze kwimika Salomo arebye inzira binyuzemo arebye urugamba biciyemo ariko Imana igahagarara ku cyo yavuze aravuga ngo iyi nyimitsa Adoniya yagihumeka nkwiye kujya kuyishimira Bibiliya ivuze iki ngo azamuka ku kanunga karuta utundi ngo azamukana ibitambo igihumbi
abazamutse ku kanunga haleluya niba hari isengesho rinezeza imana ni isengesho ryo gushima muranyumvise niba hari isengesho rinezeza imana ni isengesho ryo gushima iyo uzamutse ugiye gushima ikora n'ibiruta ibyo yakoze ntukaje gusenga ugiye gutura imana ibibazo gusa ngo ibibazo nibivaho ureke kuja gushima ukwiye kuzamuka ukaja gushima ngo arazamuka ageze ku kanunga mureke mbabwire hari ibintu bigera kuri bine byatumye azamuka ku kanunga kandi bivugeho icyambere yari yaravutse mu buryo butemewe n'amategeko nk'uko nababwiye icya kabiri ngo yari umwana muto aravuga ngo njyewe ndi muto ariko impamagaye ntabwo ihamagara abakomeye ahubwo ikomeza uwo yahamagaye muvuge ngo amen icya gatatu yari agiye gusimbura umunyamaboko aravuga ngo gusimbura data wishe intare ntabwo byoroshe ariko iyamuhamagaye iyiguhamagaye niyibigushe gusa ugakora n'ibyo we atakoze wazamuka ku kanunga aravuga ngo kuba yarishe intare iyabimushoboje nanjye niyo ngiye kureba icya kane yari agiye gusimbura uwakunzwe n'imana cyane aravuga ngo muribuka ko imana avuze ngo iri kuvuga kuri dawidi aravuga ngo mbonye umuntu umeze nk'uko umutima wanjye uwo muntu kumusimbura biroroshe ariko iyo wazamutse ku kanunga muvuge ngo amen imana igukoresha ibiruta ibyo yakoze hanyuma ngo ari ku kanunga yagiye gutamba iryo sengesho rinezeza imana ngo afashwe n'ibitotsi gake yasinzi imana irururuka iraza imwiyereka mu nzozi iravuga ngo saro ukoze ibyananiye abandi ubaye umwami none niho ubonye umwanya wo kuza gusenga abandi iyo babaye batwara sibo ntabwo baba bakiboneka muri repetisiyo amahamagara uti uzi ko tuzarepeta kwa gatatu ati so umbwire perezida ko ntakiboneka kuko ubu mpagarariye abadaso ariko imana ngo inezezwa nuko salomo abaye umwami akazamuka ku kanunga iramanuka iyo uzamukanye intego imana iramanuka iyo uzamutse uzi ibyo ugiyemo imana igira ite iramanuka ngo irururuka iramubwira ngo salomo we saba icyo ushaka salomo nawe ngo ayibere umwana mwiza ayisaba irepayideni icy'ingenzi aravuga ati umva ngo usabye ubwenge imana ngo iranezererwa iramubwira ngo kuko ibyo ari byo unsabye tunsabe ko abanzi bawe bapfa wari ufite umwanya wakagombye no gusaba ko badoniye aba ariko kuko unsabye icy'ingenzi uhaye n'ibyo utaza kubangiri nabwo bazagukurike ntawe uzahwana ntawe mukomere ntabwo yaca amashuri iyo uzamukanye intego ukora ku mutima w'imana iyo uzamukanye intego ukora ku mutima kera bakwiringiraga amavuta avuye guhura n'imana avuye kuganira nayo ngo amanuka afite ubwiza budasanzwe yandika iki gitabo cy'imigani
aha mu bice 11 umurongo w'8 arandika ngo mukiranutse akizwa makuba ariko umunyabyaha asubira mu kigwice nushaka kubimenya neza uzasome mu gitabo cy'umuhanuzi Daniel mu bice 3 uzasanga inkuru z'abagababa Saduraka Meshake na Bedenego ngo umwami Nebukadinezari mu kibaya cyadura itegeko ryari ryarasohotse ko abantu bose bakwiye kuramya igishushanyo yabaje ariko ngo abantu bose bikubise hasi ngo haboneka abakiranutsi 3 ngo basigara bahagaze babati twe ntabwo turubararira ibyo tutazi ntabwo turubararira idatanga urubyaro ntiturubararira idakuraho umuruho ntabwo turubara ngo abantu babwirane hari abantu bari bashinzwe kureba rero babwirane Nebukadinezari bati bujya twese nubwo twunamye hari abagabo aba Nebukadinezari ati abo barahari nibyo bamwe bati ni ukuri barahari Nebukadinezari ngo arabahamagara ababwiye ati niko ibyo bambwiye ni ukuri Basaduraka bati biki ntabwo mwubaraye Basaduraka bati twe twubararira ivuga bikaba yategeka bigakomera tuza aho yadukuye 98 niyo yaturengeye tugiye kuburara yaratugaburiye twambaye ubusa yara ni Imana ishigikira umuntu ibyo kumenyekanye sabigi Nebukadinezari atumva rero byabaye ubwa mbere ikondera niyongera kuvuga mwese hasi Basaduraka batireka tukubwire ibyo twakoze ntibyadutunguye twabitekerejeho ntidushobora kubararira arababwira ngo ubwo niyihe mana mwiringiye irashobora kubakiza amaboko yanjye baramubwira bati twari twakubashe reka tukubwize ukuri ntiturongera no kuvuga izina ryawe ryose ahubwo turaricamo bati yewe Nebuwe siko mbona niwe di bati yewe Nebuwe nubwo itadukiza yigeze idutabara yigeze itumwara ubutumwa yadushigikiye birangiye abantu baratuvumye mura byari birangiye iduhagara naho uyu munsi nubwo yaceceka yigeze ikora dufite ibyatuma tutubarara c'est le fait d'atteindre dufite ibyatuma tutu baramubwira bati ni ukuri Nebu tugatinye gukoza satani isoni tugacogorera imbere y'utarakebwe zamubwire ngo iyo twiringiye ifite imbaraga z'ibiruta ibyiyita ibinyembaraga nubwo itadukiza yahaye ingumba kubyara turabibona nubwo itadukiza yigeze iturengera iyo dusinziye niyo idukangura iyo mari joze ziri gutembera mu nzu niyo ifata ikiganza igashira ku muntu uzi ko ari akantu kagiye mu kanwa ugasanga wifatiye abantu ngo ndakaze ngo ntabwo mu nzi uri igiki kariya ka Marie Jose ikaretse kakinjira mu nzuru rahira kifiyeri ritarahe babwiye hewe ikoze ku bwonko gato nawe bakwanura imvura iguye izuba ryava bakakwanura kagasura ni ukubera baramubwira ngo yewe Nebuwe nubwo itadukiza yigeze idukiza Nebukadinezari ngo uburakari buramufata itanura bari baryenyegeje aravuga ati munshakira abasore bafite imbaraga ngo barabashaka abasore ngo bafata Basaduraka barababo hadisi ariko ijuru riri kubireba ariko mana we Yesu we kandi ibyo bari bari kubikora Yesu yibereye mu ijuru ntabwo yari yakaza ko ni mu isezerano rya kera ariko biravuga ngo Yesaya yari yaramuhanuye aravuga ngo duhawe
hanyuma ba Nebukadinezari bari kubaboha bari kugira bate agiye kubona babona Yesu batambutse ara bapepe ati ni muhumure turi kumwe basaduraka bati ko tuzi ko utari waza ko Yesu yaguhanuye unyuze Yesu ati nahoze muri mwe muhumure mbabanjirije mu muriro Nebukadinezari bati ni mutubahe vuba muri kudukereza naho ubundi Nebukadinezari ari kureba umuriro basaduraka babonye utegeka umuriro bagati mutubahe vuba utegeka umuriro twamaze kumubona mugire vuba mwidukereza ngo na Sitefano bari kumutera amabuye aho kubona amabuye yabonye umukiza Imana ishimwe basaduraka ngo barabafata babajugunya mu muriro umva icyiza cyo kuba umukirano umuriro usimbuka abakiranutse ahubwo ngo usingira babajugunye Yesu we umva ikindi umuriro wakoze ngo umuriro waciye ingoyi amaboko y'abakoreye Imana arasigara noneho basanga Yesu yamaze kuha amabwiriza batangira kuririmba bati ni ukubera Imana ngo bagiye kumva bumva mu muriro ahubwo habaye igiterane Nebukadinezari kuja guhengereza nuko ari kumva igiterane kiri mu muriro avuga ati niko umuriro usigaye uracuranga abandi baturi kutubaza iki waje kureba mu guhengereza ngo abona ngo harimo abantu bane icyakora ngo ishusho y'uwa kane ngo yasaga n'umwana w'intama avuga ati we twajugunye abandi bati twajugunye batatu Nebukadinezari ati ko ndi kubona uwa kane kandi uwa kane we ntasanga arasa iyi mana twicaye imbere ishobora kutabana nawe mu kigeragezo ikaja guhagarara aho kiri mu kwikiriza ishobora kutabana na mu kigeragezo ikaja guhagarara aho cyari mu iherutse guhagarara nanjye nzabibabwira ikindi gihe amina ndi kwimura umurozi nyine nzagaruka oya nzagaruka namwe mwinyosha noneho rata Nebukadinezari ngo atangira guhendahenda abakiranutse mureke twibera abakiranutse uwo muri kumwe mumbwire ngo umubare w'ibanga ni ugukiranuka tuzarya ibyiza byo mu gihugu tuzabaho satana atabishaka tuzakomera atabishaka upfa kubura umuti watangira kubahendahenda ati mwokabyaramwe mumbabarire muve mu muriro basaduraka bati buretse naho ngo umuriro Yesu yari yawuhinduye ubusa bari kumva nta kibazo umuriro wahindutse akazuba keza basaduraka basohoka bari kuririmba bati kera bakuraraga mu minsi yakera noneho umva icyantangaje basaduraka ngo bamaze gusohoka Yesu yasigaye we mu muriro uzi impamvu yasigaye mu muriro ni uko ibyo gutwika abagenzi bigihari uzi ko mutanyumvise iyo asohokana na basaduraka uwawe yari kuzawuzimya gute we yawe barasohotse wasigara niyo mpamvu bagucanira umuriro ntikugira icyo gugutwa nuko Yesu yasiga niyo mpamvu ubwo bataragwa hari baje kubona bakabona uhatambutse gitwa nuko Yesu yahasigaye mufate ngo amena mumukomere amashyi yokabyara yogahe umuriro wasimbutse abakiranutse ababajugunye ngo wahise ubatwika turashoje ariko nushaka kubimenya neza n'ubundi muri iki gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli urahasanga inkuru za Daniyeli bamujugunye mu rwobo ruri mu intare ngo zari zimaze iminsi zitarya ariko ageze mu rwobo ngo zimwe arazisasira izindi araziyoroza kubera iki ni uko ari umukiranutse ngo ararana nazo ariko mu gitondo abamugambaniye abana n'abagore babo
ngo zabacagaguye bataragera muki hasi mucobo kubera iki ntago bakiranukaga uko waba uri kokose haranira gukiranuka uzakizwa makuba kandi umunyabyaha azasubira mu kigwi cyawe twaje kure tukabwi inkuru za Morodekayi muziko aho Morodekayi yari kumanikwa ariho Hamani yagize gute Cedren nakire neza ijambo ry'Imana hombe kamaso yawe umubare w'ibanga ni ugukiranuka uzakizwa makuba iyi si turimo umuririmbyi yararirimbye ngo nta cyiza kirimo uzayirokorwa no kuba uri umukiranutsi turi mu isi y'ibiduca intege ariko iyo twiringiye ifite imbaraga mureke tuyihendahende tuyibwire ngo twagize amahirwe turahuvugiye haleluya twagize amahirwe iri jambo ntabwo umuntu uri kimironka yumvishe umuntu uri muri buwate ntabwo aryumvise ugize amahirwe weho waje aho Imana ivugira kandi ahandi naho ikorera mureke twese duhaguruke umukozi w'Imana wambanjirije niwe ugiye gusenga Imana atubwirira Imana ngo duhe imbaraga zo gushobora kuba bakiranutse ibyo kutwambura ubunyangamugayo byo biragwiriye ariko Imana yaturaritse ibirusha imbaraga egera hino usenge Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu Radashira data turakuzamuye dukeneye imbaraga zirunyutse hembura abasore hembura abagabo hembura abagore hembura abakobwa duhe imbaraga dutumbagire dutumbagire